mfasha beti. Mva nkubaza. Bite. Salama bro. Yes, salam. Iwanyu nina. Iwacu nyamani. Umukobwa bita Tete Solomon. Tete, wanda ufite mundo wagira ngo naho rutozi akajya amatwa wagira ngo ni imbeho y'umunyu. Uwo ngo urata. Uwo nanjye ndamuzi afite akabona wagira ngo ninuza wagira ni imbeho ipara mu rugi. Akambiye nawe mama. Genda wanyereke mama. Mva mani ndi kwihuta. Ndi kwihuta. Mani tubabarira hatwereke turashaka kujya kumureba. Basi hano njye ndabudero wahageze n'ubutu ukata ukagera mu gikari yewe no mu cyumba cye ni icyumba cya gatatu ushaka ahita ukinjiramo wanagezemo aba nagezemo nyine nakoze mani nimba nijana nakumva nakuyemo na twa tuntu bambara mu mabere mitanjya kubangamo amatoto nyine ugabanya amagambo nta bindi mubagize sawa bro ubwo nyine turi kumwe tuzabonana nyine ubwo nyine muzagura akantu naribi nyine muharagurije na zabigura Nese mwana uragiye wabo cyangwa urumva uri bumuhamagare gute sinahize se ndamuhamagara mu kivugirizo naringize kujya ntabwo najya ura musaza ngende mani je ura musaza hari igihe yigeze kuza aragiye ihene yaraje arifata gutya karagukuguru tugenda ibyo ndabyikora tugenda uraba wache tugenda waba finira gusa nafashe kabara kudamuhamagara kamuhamagara ma umfatiye n'unyiriza hano ntako cye nazo mu matora akavugirizo urimo kumva akarimo kaba aho usigaye ufite insoreke kandi nkwereke sha nahamagaye ahubwo ntabwo ari harimo hamagaye ntabwo ndi kumubona ma wambare ko namuherekeje koko wari umuherekeje nari muherekeje ntabwo umva reka mubwire ufata kiriya gifuka cyuzuye amaso kijyane mu kandevu